turamutse mu cyaro tuvuga tuti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngaho alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh hanyuma yego mbere yuko tubwire iby'urugendo mugiye gukora tubwire ku munsi w'ejo nubwo umupira wawogeje ribikanganya n'u Rwanda igitego kimwe kuri kimwe ariko ibyishimo bya nyuma y'umukino byari bimeze bite tubwire ihaba ku ruhande rw'u Rwanda ndetse na Libya muri rusange ya urakoze cyane Leonidas ndacamo nirukanka cyane ko n'umukino wabakurikira isibo babashe gukurikira agatano kuri gatano yenda n'abandi bana urebye ku matelevision n'umukino rero ku munsi w'ejo mutoza yari yakoze impinduka zitari nini cyane udakunze guhindura ikipe yiwe arubanguka Steve yinjira mu mwanya wa Mugisha Bonner Casemiro abandi bakinnyi bari babandi niyo mugabo Claude ajya mu mwanya wa Mani Kimwe Manuel Mangwende wari umaze igihe abanzamo ni umutoza ubona ko adahindura ikipe yiwe 11 babanda akinisha kabisa baba ari kuriya bameze ubwo birumvikana rero ni ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yatangiye donc navuga ikora block ari block by iri inyuma isa n'iri inyuma ariko igacugira ku ma contre attaque ari nabyo byaje kubyara uburyo bwa mbere inshuti inosa yaje kubona ananirwa gukonkretiza rwose ari kumwe n'umuzamu uburyo bwashokaga ko Amavubi yabona igitego cya mbere Libya rero ukabona ko navuga ko muri iyo minota ya mbere nk'ikipe yari iri mu rugo konsinye mico yari yahaye abakinnyi be no gushaka igitego cya kare bana profise yo home advantage nk'ikipe iri mu rugo baranabikora kabisa ikipe wabonaga ko bafite amakarite bafite abakinnyi b'abateknisiye ariko nabo guhuza umukino ukabona bisa n'ibigoranye cyane kuri bo byaje kuba rero ku burangare bw'abakinnyi bo hagati b'ikipe y'igihugu Amavubi ku mupira watakajwe ubwo ndavuga abarimo Muhire Kevin abarimo Rubanguka Steve na communication bambi n'abadefenseri babo ndavuga b'ikipe y'igihugu Amavubi abo nabo bamwire Kevin biba ngombwa rero ko umusore bita Subi mu Black Wadi azamura umupira neza wari wambaye nimero 3 ukiri muto w'imyaka 21 azamura umupira neza barangaye ateri shoti fiacre atyo ari gukora atsinda igitego cya mbere Amavubi rero ajya kuri iyo pressure yo gushaka igitego ariko ukabona mu mikinire y'Amavubi hari abakinnyi basa n'abatarimo neza ijana ku ijana ubwo biranajyana n'uwitwa Kwizera Georgia yewe na Bizimana Jihad wabonaga atari 100% ntabwo angaje matari nyinshi Rubanguka byari sawa Muhire Kevin Muhire Kevin agumana umupira bakamukoreraho n'amakosa ariko nanone ukabona ko Jihad experience iwe nivo arimo arakinaho ayi profit umupira afashe ntabwo awutakazaga mu buryo bworoshye ariko zangaje maziwe ijana ku ijana ntabwo Jihad yazikoraga navuga ni rero ikipe y'ugo mbere uko igice cya mbere kijya kurangira nibwo mutoza Frank Tolstoy Spitzer yabonye ko akeneye gukora impinduka aza gukuramo umusore bita Kwizera Jojea yinjizamo uwitwa Samuel Girete wanaje akabikora neza igice cya mbere kirarangira rero kwari ukujya kujya inama agira inama abakinnyi mu gice cya kabiri icyabaye n'iki ni uko ikipe y'igihugu Amavubi yaje vuba vuba nyuma y'uko rwose abibonaga ko abana ba Libya baba borboy batora imipira bari bafite amakonsinye yo kwimana imipira na Libya ugahiri gutamporiza ubonaga ko Libya uretse izo karite kuvuga ngo umukinnyi umwe kuwundi agiye afite karite ariko guhuza umukino mico ntabwo ari ikipe arashyira hamwe nta mupira rwose ikipe yiwe yakinaga ugaragara Amavubi rero aza kubona umupira wari urengeye ku ruhande rw'iburyo vuba vuba mborenga bafite inagira vuba kwa Jihad Bizimana Jihad akwata krosi nta kindi rero nshuti yakoze nshuti yataka umupira n'agatuza ahita ashyira mu izamu igitego cy'Amavubi cyakiranyoye kimwe kuri kimwe kabisa Amavubi akomeza no gukina umupira mwiza agenda arema uburyo mu buryo bwagaragaraga kabisa n'abarebye umupira si ibyo mvuga ko narindi kumwe n'ikipe y'igihugu abantu barabibonye ikipe y'u Rwanda irataka ariko nanone nayo kubona igitego bikaza kuba ikibazo hagiye haba impinduka rero ku mpande zombi ikipe y'igihugu y'u Rwanda mutoza arabibona ko hari iminota yageze mu minota ya 70 abakinnyi basa n'abananiwe aravuga ati reka simbuze poste ku yindi nibwo yakuragamo witwa Rubanguka Steve akazana Mugisha Bonner Casemiro waje gutanga balance hagati mu kihugu ubona ko Amavubi yongeye byibuza gutinyuka akajya agumana umupira iminota yakurikiye rero nubwo ndibuze kugera ku zindi canje maze cyaka igitego Libya yari idominye mvuga iminota
iminota 15 ya nyuma kuva ku minota 75 za ku minota 90 n'umuntu wo mukino wa Cyprien Libya yaratatse mu buryo bugaragara kabisa bagenda bari mu buryo fiacre abintwari cyangwa sarahagarara mbanzitsire nawe amaclearance ajya akora na Mutsinzanze Jimmy defense ubona ko yahagaze neza Rwanda rw'iburyo natinya kuvuga ko rwari ruri amakosa Ombolenga Fitina abonaga ko amaperte de bare yari menshi kuri Ombolenga sinzi niba ari abona ko mwe mu bakinnyi batari bari mu mukino neza cyane we n'uwitwa Gilbert barafinda toza rero yaje kugenda akora impinduka za kusimbuzana none umwanya ku mwanya aravuga ati nuboneka n'ubundi muri aperi nabonye basa n'abagucisha ku ruhande ruboneka Jean Bosco aza kwinjiramo mu gisha Gilbert atanga umwanya hanyuma kandi nako byagenze kuri shuti ino saza guumwanya ndende nageze mu minota ya nyuma za guumwanya Didier Mugisha Didier Mugisha nawe waje no kubona passe nziza cyane true pass yaracomekewe umupira nirwa gukontrola ngo ashyire mu izamu nako shuti imbere yuko gatavamo nawe hari occasion umupira umuzamu Murat Ruheshi yamuhaye shuti ananirwa ananirwa usa naho umutungu Yesu utananirwa kwishyira mu izamu navuga ko hari ibitego nka bibiri biri waze shuti yarase muri make rero ikipe y'Igihugu Amavubi iratakwa muri iyo minota ya nyuma abanyaribia bakaniye abafana babo bahagurutse ko stade yabo yagiye yuzura uko iminota yagendaga izamuka nabonye bari activities zabo nyinshi bazikora nijoro byo nabonye ngo benshi birirwa mu ngo zabo ahubwo ibyinshi bakabikora mu masaha y'umugoroba bijyanye n'ikirere nyine n'ubukiwe bwabo hari ubwo rero biza kurangira mukino ari igitego kimwe kuri kimwe umutoza w'ikipe y'Igihugu Amavubi abwira abakinnyi ko ubwo ndavuga ku byo numvise rwose mwegereye ko atanyuzwe n'inota rimwe abonye ariko akavuga ati every point counts cyangwa se buri nota irabara nubwo nanyuzwe cyane ari ikipe bashoboraga gutsinda ariko aravuga ati nabwo inota ryo hanze naryo ningira kamaro mu ncamake rero rewo nidase mbere yuko mundekura ndumva ari byo ngibyo naba mbabwiye Faustino mu mikino imaze gukinwa y'Amavubi bigaragara ko hari ikintu wenda cyahindutse cyane cyane mu bijyanye no kwataka nakubaza nti muri make ni iki cyamaze ubwoba bw'amaze ubwoba Amavubi y'iki gihe ku buryo yataka nyamara wagiranye n'Amavubi yo mu myaka yo hambere bagiraga ubwoba ahubwo bakajya kwihindira inyuma badefanda bamaze nk'abadashaka igitego Leone da dufite umutoza pechongi cy'abantu bakemerene tubeshanye dufite umutoza utari umunyabwoba ibyo nabibabwiye ejo mbere ya match mu myitozo kuzabona siyansi akoresha zo kudefanda ninye cyane ubona ko abakinnyi bababwira ngo murashaka igitego gute afata abakinnyi bo mu gice cy'imbere akabereka binyuze muri yo phase de jeu guturuka inyuma hagati mu kibuga ariko byose bikarangizwa n'igikorwa cya nyuma ubona ko we focus abandi barekera barwasa amanzi n'aba Jimmy Mulisa ati mugende abadefanseri mwe mureba uko bimeze nabongera ingufu ariko ukabona ubwo ndagendera kuri iminsi igihe tumaranye nk'imyitozo ibiri imyinshi nayibonye ari ku gice cy'imbere ibyo kujya inyuma ubona ko n'umutoza mu mutwe wabamo kwataka ariko nanone abantu bumve fagiteri ituma Amavubi yarahindutse rero nidase tubwiza nyukuri uyu munsi Amavubi afite abakinnyi bakina ahantu hagaragara afite abakinnyi niba uyu munsi dufite abakinnyi bakina muri Conference League uyu munsi dufite abakinnyi nka Manzi Thierry ni umustari hano match yararangiye araririmbwa n'umuntu ukina muri Libya mu buryo bugaragara bemera cyane hanyuma rero iyo ufite karite nk'izo byibuze ufite abakinnyi batanu niba ufite umuntu nka Jihad ukagira Manzi Thierry ukagira Mutsinzi Ange ukagira Fiacre umuzamu wa Kaizer Chiefs kipe ikomeye kungana Afrika ukagira abo bakinnyi byibuze batanu bakina kuri nivo nziza ukagira amabo ba Claude bari kwitwara neza mu makrebe bamwireke vetara ubona ko bayifite kongera umwigisha rero bahagurutsa bitandukanye wenda na y'Amavubi yahahise wasangaga mu mutwe ari ukuryama mu izamu ejo kugira ngo unabyumve nubwo igitego cyari cyabonetse niyo ribiri mirataka nk'ikipe iri mu rugo ishaka igitego ntabwo byamubujije gushyiramo Didier na ruboneka kugira ngo arebe ko yabona icy'umutekano n'umutoza mu mutwe we ntabwo habamo kuvuga ngo turatsindwa turanganya n'umutoza ubushaka igitego ariko akagira n'uburyo bwiza bwo kukidefanda urumva udukosa turacyari kuri abo bakinnyi abo ba Ombolenga Muhire Kevin aho araho yageze imipira ugasanga arayitakaza ariko umukinnyi w'umutoza yemera uvuga uti ni umukinnyi ufite ubushobozi bwo kungomanira umupira hagati mu kibuga niyo wenda ibikorwa bya nyuma bitaba ari byinshi nzabituma abandi abawinga be barakora yarafite abakinnyi bafite umunaniro Jihad navuze ni si ijana ku ijana ejo yatanze
araho wabonaga rwose no mu minota nyuma ari corner twabonye niba mwarabibonye byo mu minota nyuma kwiterura rwose no kuhirenza defense biragorana itera imbere ubona ko nawe yari yananiwe Jorge yavuyemo kare ubona ko afitemo rwose uyu mutoza ikintu cyo kwataka nicyo mu magambo make navuga umenye igipimo cyanyacyo kiri ku wa kabiri kuko uri kuvuga uti hari byo abakinnyi bamwe na bamwe batakazaga imipira abo bamburenga ba Kevin rimwe na rimwe nabo niwo munaniro imbere ya biriya bigabo bya Demora Lukman biriya bigabo bya Samuel Chukwueze n'ibindi bigabo bya Nigeria ku mahoro urabona nta kantu ko gutetera katangiye kuba mu mavubi bavuga bati Libya turayikiza ariko iki turi imbere cyo nta kandare Ekituri imbere na kandi ari n'umutoza yabwiye ababwiye ati muvuye imbere ya Libya ariko tugiye gufata umuriro wo kubatera kure ni Libya nanone utabura kuvuga ko ari abakinnyi biganjemo abaroko biwabo bakina imbere umukinnyi wari urimo wa muri 11 abanjemo n'umukinnyi ukina muri Club Afrique ubu rero ugiye guhura na Demora Lukman ni Serie A urahura na Wilfried Ndindi nubwo ya nubwo amaze iminsi ni Leicester City uramubona muri Premier League urahura na Iwobi uramubona muri Premier League urahura na Victor Osimhen urahura na ba Victor Boniface urahura na ba bakinnyi benshi bikoko bya Nigeria navuga ko tugiye guhura n'urugamba rukomeye niba nshuti inosa tuvuga ngo ni umukinnyi urimo urafasha cyane muri pressing mu kubyigana ariko arabahura na Troste Kong umudefenseri wa experience so ndavuga ngo hari akazi gakomeye gategereje Amavubi ni nayo mpamvu umutoza yavuze ati rwose mumfashe dukora urugendo arwihuse ari nayo mpamvu abakinnyi bari buze rwose guhita basubira mu mwiherero wihuse avuga ati nta kibazo nshaka cy'umunaniro abo ba Jorge banyerekaga umunaniro bihite bivaho ubwo birumvikana nta masaha menshi bari bumare mu kibuga cy'indege nk'aya donc urugendo rwabanje ntabwo ruri bugorane nkuru abakinnyi benshi baranyura mu gihugu cya Turkiya Istanbul bahite berekeza Kigali direct yego n'urugendo rw'amasaha menshi ariko rutarimo gutinda ku kibuga cy'indege abakinnyi bishaye ku kibuga cy'indege icyo nicyo rwose yasabye ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru bahita babikora kugira ngo yihute ategure umukino hakiri kare umukino uri ku wa kabiri ku isaha y'isa cyenda ngaho tubwire rero iby'urugendo rwawe nshimye iby'abo bakinnyi wowe uzatugeraho ryari kwa kazi katwishe ubwo urumva urugendo rw'abakinnyi barahaguruka nyuma yanjye n'abandi bavandimwe turi kumwe tujyanye n'ubundi nabo mu ikipe y'igihugu bakasemo ibice bibiri ariko abandi twebwe turi bake cyane nitwe duhagurutse mbere aka kanya rwose ndimo ndanakubita mbangura ndabona iminota ingereyeho ubwo twe tugiye guhaguruka mu kanya ku isaha y'isaha yine n'iminota 45 nibwo duhaguruka aha ngaha Tripoli tugaca i Cairo hanyuma i Cairo twebwe turahamara amasaha menshi n'icyo umutoza yanze aravuga ati ibyo binyamakuru n'ibi fotografe ba derive mubanze mu tereke hariya babe bazengezenge abareba uko bimeze hanyuma abakinnyi bumva bakeneye bari fresh ariko ni nacyo cya mbere ko nibo batera umupira ubwo rero twe turagera i Cairo hanyuma duhaguruke i Cairo ku isaha y'isaha yine za nijoro tugera aho ngaho mu masaha y'isaha 8 z'i Kigali zishyira isaha 9 hanyuma rero abakinnyi bo bagiye guhaguruka aha ngaha ku isaha y'isaha 6 n'igice za hano muri Libya n'ubundi ni nazo z'i Kigali hanyuma banyure Istanbul bagera i Kigali bitegerejwe ko bagera i Kigali ku isaha y'isaha 7 za nijoro n'indege zijya kwegerana ubu icyo bafite igihari gikomeye cyiza cyane nuko ikipe itari butinde cyane mu bibuga by'indege ijya muri izo circulation kugira ngo abakinnyi babone uko bategura umukino wo ku musoko wa kabiri nta gapfunyika se mbere yuko dutandukana nta gapfunyika Leonidas ngiye kukuzanira shokora ngiye kukuzanira shokora rwose ndarunose ndumugore se umuntu musaza koko ndi Brenda cyangwa ndi Eveline none agacupa ko hano mu barabu nabyo agacupa kaba ariho ni dasi reka nkuzanire ka cokora shaka akantu keza jya wenda ugere ya Addis Ababa uve mu ndege ujye kushakisha shopping one kandi tuva mu barabu dire ariko ndareba uko mpfunyika rwose ntabwo byabura okay reka rero ubwo tugushimire ukomeze uhirimbana uhihibikane ibindi turabigarukaho cyangwa se tuzanabigarukaho twakubonye utubwira ibya magenzi niko babyita
urakoze cyane mugira ikigano cyiza. Turi mu Mavubi, Faustinho yayavuze arayavuga namwe umupira mwawukurikiranye ku isibo umukino u Rwanda rwatsindaga muri Libya igitego kwanganyagamo na Libya igitego kimwe kuri kimwe da. Yego. Ni umukino mirutini mico nubwo nyine Faustinho yihutaga sinabonye umwanya wo kumubaza ukuntu batubeshye bandika ko ngo bakinnyi bo mu gice cy'iburasirazuba batazaboneka ariko nimugoroba tukaba twatunguwe tugiye kumva bagenda babasoma bavuga batuyaturuka muri Akdar uyaturuka muri Arahiri Bengazi uyu aturuka muri Al Nassr kandi ayo makipe yose ariyo mu gice cy'iburasirazuba niba baraje yari mind game tubyumva ko yari mind game bari yari mind game eh tubyumva ko Faustinho ejo mbere ko anatugezeho match nice cyose namubajije kuri ibyo ngibyo byari byavuzwe mbere ahita tubwira ko rwose yari mind game za minutine mico ko bakinnyi bose bari bahari ariko nyine nubwo bose bari bahari nibyo twarimo tunagarukaho abwo babashe gutsinda kandi byashobokaga cyane ko natwe twari no kubatsinda bo ntago turi buje mu myiteguro ya Libya ngo tuvuge ngo wenda ngo kuba batarahuje cyangwa se kuba ibibazo by'intambara n'ubundi nta nubwo naho honyine biri ariko muri rusange ukurikije uko Amavubi yakinye ku munsi wejo nuko yagiye akina no mu yindi mikino iheruka birasa naho Eritsiyenge navuga ko bo nubwo wenda atari consistency mu gutsinda yeah. ariko harimo akantu ka consistency mu mikinire mu buryo bw'imikinire bujya kuba bumwe niba bakinnyi n'ubundi ubona bashaka nkuko na Faustinho yabivuze badashaka kuguma kuvuga ngo barajya kuryama imbere y'izamu ryabo ahubwo bashaka no kuba bakwataka uwo bari gukina byaragaragaye ku munsi wejo nyine no kurata ubwo buryo nuko bogeze kera bwo buryo nta n'uburyo twarataga ni nacyo kintu umuntu abagomba gushima barabase nibuze kuki mutanaje no gushaka ubwo buryo ngo mu burata ariko bwabonetse aha nimba rutayizama abonye uburyo butatu akabonamo igitego kimwe n'ubundi bubiri tukavuga ngo yabihushije tuzatuvuga tuti byibuze hari build up yabaye yatumye tugera kuri iryo zamu kuko hari ibyo wenda ushobora gushingira wowe ugaye umwataka ese wa mwataka we hari amasantre cyangwa se imipira yageze imbere izamu urwana nayo urayica itatu niba itahageze rero birangira rimwe na rimwe mwata kutamurenganyije kuko ni inshuti twese tutigeze duha icyizere tuvuga ko ari yaruwa nta kigenda ariko nubwo burya yewe anagarutse no mu Rwanda niyo mpamvu ngiye n'ubu credit ndi kwiha umutoza anagarutse no mu Rwanda kugira ngo ikipe zimugure zamugura zigununwa Rayon Sport yashyiraho miliyoni yavuga iti po turaguha eshanu turaguha icumi buriya Leonida umwataka abataka ni yamugura ariko kuba umutoza agenda akamucura akamucura arakibonye ibingibi ngiye ndavuga nti umutoza hari akazi akora gashobora kuba gatandukanye n'akabandi bakora mese ntiyagitsinze South Africa hey. Kandi ari nubwo ngo umwata kuko byagenda kose ushobora kutagira ibyo bitego byinshi mu ikipe y'igihugu byenye wenda n'imikino maze kuyikinira bijyanye na experience cyangwa se binajyanye nuko nyine n'umwanya unahabwa kuko amavubi ikindi yagiye ahura nacyo gikomeye ahari kigende kinatandukana no n'uyu mutoza abandi batoza uyu munsi yakinishaga nshuti ejo bundi agashyira muri Leonidas ejo bundi akagarura Kagere ejo bundi agashyiramo Tuyisenge ejo bundi agashyira mu uyu ndabyibuka urugero rubangutse nurwo umutoza witwa Carlos inde hatiye nge nari kubera ntakigenda bwo nyine amazina ye warayibagiwe nayibagiwe kubera nubwo ntakigenda bwo urumva ni umutoza wakinishaga abakinnyi uyu munsi bakaba banakinye neza ndabyibuka hari muri cane umukino ubanza bakinye na Ethiopia niba baranganyije ubusa kubusa niba mbyibuka neza yego abakinnyi bamwe na bamwe ubona ko nyine bakinye neza turavuga tuti ni umukino wa mbere uyu mutoza ashobora kuba ataramenye abakinnyi abakinnyi nkatwe twari tubazi tubona nibuze hari ibyo batanze bigaragara bigeze ku mukino ukurikiyeho ahinduramo batanu niba atari bane niba nuvuga ngo nimba ari ekipi y'igihugu mbere na mbere ikintu tuzi ntabwo ari abantu baba bahura buri gihe n'abantu bahura gake gashoboka abantu bahura gake gashoboka kubahinduranya buri gihe nuvuga ngo kugira ngo bazahuze ya automatisme biragoye kuko urumva bakinana imikino mike cyo ni icya mbere imyiteguro bagira ni hafi icyumweru kimwe bakabije ibyumweru bibiri bitandukanye nuko muri club wenda mutoza bakoresha imyitozo buri munsi burya mutoza tujya tubibona nko muri aya marushanwa atandukanye wenda ugasanga ntabwo ari muri shampiyona ugasanga ekipe hafi 11 bose bahindutse kandi ekipe igatsinda nuko baba bamarana igihe kirekire ariko muri ekipe nasiyonali uhinduranyije bigeye n'igihe bamarana ntabwo babona resita nawe byakunda ndakubwiza ukuri ku ngoma z'abandi batoza n'ukuntu abanyarwanda n'abanyamakuru n'abayobozi b'amakipe n'abaminisiteri baba bahibikana ngo ikipe ngo nibongeremo abakinnyi ubu uyu mutoza
yashoboraga kongeramo abandi bakinyi batandatu baturutse ku mugabane w'Uburayi. Urabyibuka bati hari uwo twabonye hiryiriya yitwa Habimana ni mwiza. Suko nguko bande baje. Hari undi witwa Karisa nawe ni mwiza aturutse muri Luxembourg ngo kandi ukabona nuwa ntakigera mu kigero cy'akangano ntakigera nanakina. Ari nacyo kintu wenda Leonidas ubona ko uyu mutoza we ikintu ashaka vuga ngo uko byagenda kose rezilitsa yako kanya irakenewe. Kandi yo rezilitsa yako kanya ngomba kuyibona ndi no muri yo development cyangwa se ndimo ndanashaka na rezilitsa yo mu minsi iri imbere. Niyo mpamvu nabwo kuri abakinnyi bava hanze cyangwa se wenda bafite aho bahuriye na n'igihugu cy'u Rwanda ntago ariko bose baba bashoboye ariko babaraza ntago marembo afunze ntago marembo afunze ariko haze umeze ute ese wari wamubonye mbere yo kuvuga ngo naze cyangwa no gupfa kumva ngo n'uyu nguyu yaturuka hangaha ari kazi we arabanza kitegereza ese uwo muntu ashobora kugira umumaro kuko biragaragara ko nk'urugero ku ngoma ye abaje abaje n'uyu nguyu yukwizera Georgia Samuel Giret biragaragara ko atanga umusaruro ariko burya Samuel Giret we yaje ariko adakina cyangwa se batamuha umwanya agira gutye agira amuha umwanya ahubwo abo bari barazanye bamwe na bamwe bigize akaraha kajya he arababwira ati ca bugufisha burya ni ugukanga kanga nani ubita Rafael York mvandimwe ati ca bugufisha burya nibyo utanga biraringaniye ntaho utaniye nabandi Rafael York yanaje mu bambere kwa yaje mu bambere yego yaje mu bambere bivuga ati nyine kwa kundi bumva yuje uturuka ari ya rukuntu akantu ko kuvuga ngo ugomba no kubura n'abarenze ntabwo byabura akimu nawe araza aragatereye gukambere ariko biza kugaragara ko ashobora kuba nawe hari utuntu tw'utudidane cyangwa se tw'utudeshe ashobora kuba agira hamwe ati jya hasi cya njyewe icyo nkora ni ikipe ntabwo ari ukuvuga ngo ni umuntu ku giti cye niyo mpamvu njyewe burya akiza na mwese mwigisha akiza abanyamakuru barahinda turahinda turahinda ngo muhagire muhagire arakubwira toya muhagiri so mukinyi njyewe mbona wagira icyamarira reka nkinishe nk'ikipe no ku munsi wejo ati iyo mubonye mbona adahindura adahinduka ukakina no ku munsi wejo nk'uko Faustinho yabivugaga nta bakinyi bakinaga ubona bafite ishyaka kandi bose utavuga ngo ndagendera kuri uyu bose harimo ubufatanye nuvuga ngo impamvu ibihugu nk'ibi ngibi cyangwa se niba turi igihugu kitaragira zatara zatari bo bakinyi bakina wenda muri shampiyona y'Ubwongereza ku buryo ushobora kuvuga uti wenda uri icyo gihugu gikindi wenda urufite uribuze abakinyi benshi hari umukinyi uribuze akaguheka wenda umustari kandi bibaho mu bihugu bimwe byano ku mugana wa Afrika twebwe ntago turagira nuri buze kuva muri Ukraine nuri buze kuva muri Azerbaijan ni bwo wenda umuntu yavuga ko bitarenze umupira w'amaguru uvuga ngo icyo gihe kugira ngo bonereze leta bisaba ngo uyubake nka equipe gusa wenda amahirwe abo aho bakina nkuko na Faustinho bikomojeho bakaba bakina kuko kera hari igihe umuntu bamuzanaga maze n'umwaka adakina yibera iryo ngwe ku mugabane w'Uburayi ngo aje gukinira ikipe y'igihugu ngo nuko gavuye Uburayi gusa nuko avuye Uburayi gusa ugasanga rimwe na rimwe umusaruro urabuze gusa igipimo wenda kuri kiri kuwa kabiri kuko navuga ko atarakina n'ikipe ikomeye burya kiri wenda South Africa burya nago wayigira nago wayibara cyane yagiye initwaza n'ikibuga ariko nje ntago igipimo nakigira Nigeria impamvu nakigira Nigeria ni ingiye nimba umutoza mu mikino amaze gukina hari ibyo yamaze kwerekana ntabwo aka kanya ushobora gutsinda na Nigeria uvuge ngo byacitse oya ntabwo Nigeria gutsinze ntabwo itatsinda yego nibi nari kubaka kandi kubona qualification ino qualification y'igikombe cya Afrika ushobora kudatsinda iyo Nigeria kana gutsinda pe ariko se indi mikino wayitwaye umuti kuko turabizi ko ibihugu babyongereye niyo mpamvu uyu munsi dusigaye tubona iyo Mauritania iyo Gambia ibyo bibona qualification ese nimba ubonye inota rimwe kuri Libya awe Libya niza mu rugo urekuraho amanota atatu ugirane ese nimba uzakira bene urayitsinda wendi yo Nigeria tuyireke ni na favori kwa yo urutsinda ariko muri iki gihe burya wanayitsinda rika umupira rega wabaye umwe bitsaba kwiga ko nge ikindi kiri kuri uyu mutoza ashobora kuba azi no gusoma umukino wenda duhereye nko ku mukino wa nimugoroba Faustinho yagiye asesengura wenda muri make niyo mutoza yari yabanjemo nubundi Ntwari Fiacre ni wasanzwe abanzamo Anje Mutsinzi na Manzi Thierry niyo mugabo Claude na Umburenga abo nibo basanzwe Rubanguka Steve ndetse na Gerard Bizimana akaza Muhire Kevin uruhande rumwe rukanyiraho Kwizera Georgia urundi Gilbert Mugishaha Kataka Nshuti Innocent urumva ko n'umuntu ari babakinye be yego ariko noneho ku mukino wagiye ugenda bamaze no kudutsinda igitego nubwo n'ubundi twari twatatse natwe tugishaka yaje kubona ko uwo Georgia ashobora kuba naniwe aravuga ati uyu muntu reka mukuremo njyewe ndacyari mu nzira yo gushaka igitego ntabwo ni nk'abandi badefanda ngo badutsinde kimwe cyonyine wenda ukiraho ngaho nkunganiye ubundi imbere y'umukino mbere y'uko umukino utangira hari iby'umutoza bayateguye
ariko mu mukino hagati ushobora kuba watuma ibyo yateguye abihindura. Nuvuga ngo nimba avuga ati wenda bijyanye n'ukuntu umukino uri kugenda, tugize kuri uyu munota, wenda ndabona Kwizera Georgia afite akantu kameze nk'umunaniro, reka ndeke gutinda nshyire mu ndi ushobora kuza kamariza. Noneho utaratindaho hari ba batoza noneho banta kigenda, reka mbite banta sticking yavuga ati ariko Kwizera Georgia kwa ntsindi igitego kuri Lesotho nimuvanamo kandi wenda ariwe n'ubundi bashobora kukintsindira sinda bankosheje. Akaba yari no gufata decision akavuga ati kuva ikosa ryaturutse kuri ba Muhire Kevin ntabo ba Rubanguka Steve, reka ngire uwo mvanamo agahugira aho ikosa ryo kumutsinda igitego byaturutse nawe ugire kukureba kuhari intege nke mu gushaka igitego. Ariko biragaragara nubwo bamutsinze igitego yahise reyashitse aravuga ati reka nshake noneho ahari imbaraga zijya gushaka igitego rwo yazanaga mu Samuel Gireti cyane nabyo wenda umuntu anavuga timing yo kumenya ngo ndakora ramplasoma kuri iyi minota ni na za ramplasoma ebyiri nazo Faustin yagarutseho ya Ruboneka Bosco ndetse na ramplasoma ya Mugisha Bonner Casemiro wagiyemo n'ubona ko nyine hari icyo yongeyeho kuri ekipe muri Medellin kuko yari imira atakaza imipira cyane bisa nkaho Libya ya menacije cyane ekipe national ariko aje mubona ko hari icyo hinduye none uburyo bwa mbere buryo bwo kudefanda ntaga kugenda guryame mu izamu kuko ukuryama mu izamu cyane ekipe yorohereza ikavuga iti wa muntu nta nubwo agishaka kunsinda ikindi gitego reka nshyira imbaraga mu gukomeza kumushaka mu kindi cyakara ari nabwo avuga ati kuko ni ibintu ngiye maze noneho kumubonaho gatatu niba atari kane hari abo batoza avuga ati nubwo yego nta gitsinzwe cyangwa se turacyanganya ubusa kubusa ariko nubwo harimo utukosa ndi kubona reka mbe ndetse kubicokoza bekamenetse kubicokoza wenda bigera nko ku munota wa 60 nibwo natangira gutekereza gusimbuza nabonye amakosa mu gice cya mbere ntabwo garukamo niba mbona wananiwe ugaruka mujya hehe ndahita nkubita mbangura kugira ngo ndebe tuko nanjye nashaka igitego niyo mpamvu bufite abakinnyi basimbura nta kindi baba bagomba gukora nukuza kugufasha nyine muri za tactique zawe igihe ubona zitari gukunda niyo mpamvu uri guze gukora ramplasoma ako se ramplasoma urayikora ryari ari nacyo kintu wenda umuntu yanavuga kuri ekipe y'igihugu ya Libya ikimara kubona ko u Rwanda narwo rushobora kuba rwayibonamo ikindi gitego nabo barimo bizigamaga cyane mu kuvuga ngo ese turakomeza kwataka cyane ntidushobora gushiduka badutsinze igitego icyo gihe bigufasha kuba n'iryo nota rimwe waribona nibyo ariko bari amanya aribo barabubajagaraye cyane kurusha Libya se mwaramutse rundi dati baramutse ngo meze neza meze neza ibyo nari mugiye mu byaka abari barabo mu guhuza buri ka nibyo koko rundi dati ibyo uvuga hari twagiye tureba amakipe y'abarabu asanzwe nubwo tuvuga ngo ikipe y'u Rwanda yabonye okazio kunarusha ndetse na pozisiyo yabarushije ikipe yitwa Libya amaokazio menshi byose byari ku Rwanda amakoroneri menshi ibintu byose na pozisiyo y'umupira byose byari ku Rwanda hari ibyo twikerensa umutoza Leon Dias urabizi ko nemera gake urumva ntago amwemera hari cyo nibuze umaze kwemera ko ari mwigisha harimo aroma katushe ke urumva hari cyo nemera yamaze gukora mu kipe y'igihugu ibyo gukina muri ya nyuma byo gukina mwihaga mu bwango reka dushake rimwe urumva aho kugira ngo mushaka tatu kandi iyo rimwe mukarangira muri buze urumva ibigaragara ko yari byo yahinduye mikino ariko none tukongera tukavuga ngo ikipe y'igihugu nubwo tubivuga Leon Dias dubanze turebe abakinnyi vite bari ku rwego paraporo yabandi bakinnyi muri rusange basanzwe mu ikipe y'igihugu iyi ni ikipe y'igihugu ifite umukinnyi nkande nka Ange Mutsinzi ushobora gukina conference sibyo majonjora ni gake twari dufite umukinnyi mwiza ariko nyine ndashaka kubikubwira ntabwo urwego rwe yarariho rwari rweze rute mu myaka ishize nyine reka mbanze nsoza ibyanjye nawe ufite uko ubibona nk'uko nawe wibukanye wabwaga abarabu turaza nabo kubajyaho ni ikipe y'igihugu ifite umukinnyi nka Manzi Thierry ukina mu gihugu cya Libya uzi umupira w'abarabu nubwo ku mugoroba nawe rwose nubwo ikipe y'igihugu yitwaye neza ariko Manzi ni rwose urwego rwawe nawe rwakemangwaga mu Rwanda ikipe zajya zimugereka 15 nabibonye rwose nanjye urabyemera ndabyemera urumva hakaza uwo Manzi ukina nyine ahantu heza hagaragara ndetse ufite na partenariat burya ino defense y'u Rwanda mubanze murebe ibinamaranye imyaka nicyo twavuze inamenyeranye kuko nomborenga abatoza babo mu bihe bya mbere wemeraga yagiraga gutyo yatsinwa match agahita ariko ndazi match cyangwa se ndazi mu ikipe itsinda agahita ahindaguranya none da ikipe itsinda ntagupfa no guhindura ikipe yawe ariko abandi mpamvu bandi bakorwa babaga batsinze
yarashinzwe ariko reka nkwibutse nkuwitwa Carlos Carlos uvuye muri Tanzania niho bari bakinye na Ethiopia nganyije ubusa kubusa nibwo ukiza biragaragara ko abakinyi bagirageje no kwiadapta ku mukino ukurikiye uhindura abakinyi bane ndetse iyo ekipe ko ekipe cyo byashoboka ibizita bayibona nabo sukibuka ndabyibutse ubwo rero urumva uyu nguye afite umurenga umaze gukina na Ange bakinanye muri club imyaka 2 urumva muri iyo ekipe y'igihugu bamaze imyaka 4 ute ni umukinyi ukomeye oya ntago umurenga nubwo rwego rwo mugoroba yagaragaragaho rwose yarari hasi yatangaje imipira cenzwe cyane nonida bya bindi yakorwa rero n'uko arimo gukora ubona ko nahandi ko yarameze n'ugire ngo ni ekipe yari bya nyine uza kugaruka aho wavugaga iri ku rwego rwose tari rwabarabu para poro yabarabutuse wakobitanye na Demora Lukman ugakora ari amakosa menshi cyane ndetse na Lukman bora birabura kubirabura buri asi kibazo ariko arabarabubona bakereye icyo bita umupira bakina umupira nyamupira amazina ariko iyi ngiyi ni ibifite wa mutoza wa mugani warundi asasangwa na Kemanga witwa Mico akaba no kuba ku mupira we bimunanira sibyo ukabona na ekipe nimeze nka none wanare bataye abakinyi ni under 23 yindi yabo duheruka gukina hano yandi twasezeriye wegeni yo kipe yabo bamaze kuzamura niyo bakinyi benshi batsinze bitatu kubusa yadutsinze niyo benshi bagaragara uri munyezamu yararimo ino defense nuri amwirabura watsinze igitego ni bari badutsinze ubushize urumva yi urumva ni kipe yabo arimo kubaka nyine kandi Mico urabize kenshi ubwo rero aho ngaho biragaragara ko rundi asahona kubwiraga ko Ange numwe mbakinyi beza aho ngaho hakaza Manzi na uri kuri championa nziza niba titire rumva championa nziza ko ninakubwiye ko agarutse mu Rwanda APR tamwe nago yamwemera none abiki tamwemera ndabikubwira ndabikubwira umupira we urumva ko nta bukomere urumva hakaza uwo mburenga wagaragara atakaza imideshe y'imipira hakaza rero Mediane rubanguka nubwo yamushize mu kibuga rero ndase nawe wabonye ko yagizanyanya ubwoba rubanguka atakazaga imipira myinshi urumva uwo yarafite umuntu witwa Jihad for tactique nimugoroba nubwo nawe yakegeje no gutanga iyo pase y'igitego nawe rwose wabonaga ko atari Jihad ijana ku ijana ariko we byaterwa n'umunaniro wamwumva akaza uwitwa Kevin watakaje imipira pe ntiyarari mu kibuga pe urumva shuti yari yazamuye urwego bitandukanye n'uburyo nimugwe yagira nubwo yarasi ibitego bitandukanye n'uko asangwa akina oya APR bamwemera njuti bamwemera uko nubwo bamugurisha urumva bamwemera mwataka abayumwataka kubera ko ageze no mwataka igitegere kibona urumva yandetse n'igitego aba yanabiratse ariko yagezeyo urumva uyu mwataka rundi asi wamubaza atanagezeyo urumva aho yarariyo hakaza witwa Barafinda uyu mukino wa match rwose Barafinda kumugoroba forme nubwo atsindiye aperejo muri gitego me forme urimo ubanze witekerezo rwose nawe nago byari byiza cyane hakaza Georgia we biyagaragara ko umutoza atarana kuri no kuba yamubanjemo ariko cyagize mita ya mbere ubwo rero nkurikije uko bisesengu ndumva akaboko ari ako mutoza bishaka bigaragaye byari by'umutoza rero nita kuko imipira batakaje kwenda fiacre ari hejuru urumva yari umukinnyi uri hejuru uwanze yari ari hejuru Claude yatangiye ahuza urika ariko nyuma ubona ko umukipira yagaragaye ko asangwa kintu ubona ko ubumenyerewe bwari buri bwageze bukaza ariko yatangiranye ubwoba bwo gutinya abarabu ageze babona ko abarabu nta kintu kirimo iyo rero y'abarabu wavugaga ni abarabu pe ubona rwose badagikina bashobore kuba ariko se ubundi rega ubona ma ekipe y'abarabu tuba tuzi ko akenshi ariya muri Libya ukuntu bakina nabyo biranaguye niba igice kimwe gikino kwacyo shampiyona yacyo ikindi kikaba kizahura amazone kazahura mu basukira ngo umutoza ubwo warorohewe nubwo tumugaya mu mbona kigeze nawe cyo nawe guhuza mugani iyo mitwe nasekamo baze mutangaza uburambira ko abakinyi barahirije bengaza nawe nabo ari Tripoli ajya gipanga kureba abakinyi no gutegereza batangiye guhura amazone bya bindi bageje akazi zasohokera igihugu nabyo ni ibintu bigoye n'ukuri guhuza umupira wa Libya nina rega buri intambara twibwira ko intambara rica mugani ariko ibikiriyo ni ibikiriyo ibaza bya igihugu kitarahuza ngo kibe igihugu kimwe kigire guverinoma ebyiri ugifite guverinoma ebyiri igice cya kibumurasirazuba ni iki Tripoli bamwe bikinira ukwabo n'abandi bakakinira ukwabo bakazahurira muri iyo mazone bagiye gushaka azaserukira igihugu ubu wambwira ngo zapfa guhuza ikipe y'igihugu bikorohere koko oya biragoye kuko ikipe y'igihugu yabo kalifikasiyo y'igikombe cy'isi ntabwo ihagaze nabi imikino itera aba myinshi ariko ntabwo ihagaze nabi Lamprasoma yakoze nyine zari zo kubangurika ndebe ko twashaka igitego cyangwa se tukacyugarira kuko
hacho zaje ngo zihindwe cyangwa gira urunda zizigira icyo kimanura kandi ya Samuel Gureta ariyo akize ya Samuel Samuel nyine ndakubwira we ayaje kare kuko Samuel we nzumutoza zarizo gushaka igitego Zaraya Zamprasomarizo gushaka uretse se mugisha boneri yashizemo gaze ndakubwiye ngo kuko iwo rubanguka n'ubundi mu cyo cyambere byagaragara ko yakabaye yasohotse ariko banageragayo mu gihe cy'akenyerekano n'urasenega urumva mpamvu ikubwira ni kipe regana yo minota ya nyuma yagerageje gushaka na amaokazio urumva nayira yabura ariko atari amaokazio uvuga ngo bubatse nibyo amaokazio twameranga nka ho defense yacu ibihe rega no kwitonda bakigutekamo ikindi cyakabiri uwo Didier yaraje kumeze nk'uruhura shute sibyo si ari umukino uvuga ngo ni solution umutoza avuga ngo ni neema isanzwe igenda iriyo simbura par rapport y'ukuntu ayigite gusanga usimbura ntabwo avuga ngo ruboneka waje kuko byagaragaraga ko na Kevin yagasohotse kuko yaramaze gutakaza ibyo abo bakinnyi baje gushaka tubwire ntabwo muri systeme z'umutoza we nanjye mpamvu mbona bari baje gushaka ikindi gitego cyangwa se bashobora no kubona ikindi gitego nuko nta bandi bakinnyi mbona basigaye inyuma bashoboraga kuzamo ngo basimbura bagiyemo niye nanjye nakubwiye ngo ubone ngo nibo kuri umutoza kwa nibyo nakubwiye nta gakina systeme yanjye ndi giye kuri defender kuryama tukibonye kuri counter attack tukibonye twagitsinda ikina systeme y'uruvange wowe utaza kuba wansinda ariko nanjye nkomeze ngukore iyo position ishobora kuba yagutsinda ntabwo ari rero wa muntu uvuga ngo yaheje ahita azana nk'uriya mutoza wa peri ahita azana crema amurundakijeho manzi sibyo agahita avuga ati hano mfiteyo kiritsiya misemukira kuri 11 urumva agiye gufunga runa ruhande urumva mvise nzana nimero kabiri wandi witwa kageje nyine ngo ntabwo ari byo akora nyine ibyo bintu bya badirisha byose mugenda mukagongana mu kibuga umupira ukabonyeho uriya n'umwigisha umutoza ashobora no gukora ramplacement na tuvuga azanye Didier nyine weya ari abandi b'abanyabwoba uyu mutoza ntabwo akubwira niba yarivanyemo Gilbert ari undi w'umunyabwoba yakuzana aho Kiritsiya agaherekeranya na Claude sibyo ari undi w'umunyabwoba yarivuga ati we great hita ujya kumfasha kuri atake urumva agahita azana kageje ngo ujya gufunga no ruhande wakenagaho mwese umunyabwoba uyu mutoza nagera i Kigali ugomba kumusaba imbabazi i Kigali yarahari kandi afite match ikomeye ni na match ugomba kumuha icyerekezo cy'irushanwa ryo kujya mu gikombe cya Afurika afite imbere kandi iminsi amaze mu gihugu cy'igihugu cy'u Rwanda bigaragara ko arusha Bira y'abatoza benshi mu myaka nk'itandatu ishize ibyo amaze kwereka niba amaze kugira amanota muri rusange yiwe amikiri yose amaze gukina ikipe y'igihugu amanota 8 urumva si amanota mabi akaba amaze gukina match zo hanze akaba atsinzwemo match imwe kuko iki nicyo kikwereka wazana na match amikara amaze gukina bwonyine na Bira ku mugoroba wabonaga ko abantu bose batinyaga Amavubi par rapport y'uko Rwanda amaze kuwakinira ebyiri nta nimwe aratsinda yanganyije imwe nta yaratsindwa yanganyije imwe atsinda imwe ubwo yatsinda South Africa nganya na Zimbabwe ubwo rero agasigaye ni umwanya wo kubaka koko ibintu bitutwara mu gikombe cya Afurika nge ndabona ariko iki Afurika cya 2027 nge nicyo mbona nakubaye mutumwa iki ngiki kubera iki bose iki ngiki kwa gukomeza kubaka ikipe no gushaka abandi bakinnyi baramfuza ya agenda ramfuraza nibyo mutangaza ajya avuga nuko nibombo renga tubona kari mu kugenda gashira bakabaye bavuga batari ko abandi twirwa tuvuga ziyo za burayi bakamanzi bakamanzi ware ni ntabwo twamunegose abo ba bitwa ba Romami no wa muni bare no wa mu urumva twabagenda tubanyiramo kuko bigaragara ko hajemo abakinnyi benshi ndetse bakanaza kare kuko ndasabona nka Georgia ariko bakina bakina nyine baravanga nka Georgia iyo mipira ibiri ya mbere ndasi yabyaye rushuti yarasimbi bitego yari ya mipira ivuritse kwa George ya mipira wa mbere hayo mborenga tera santire nshuti umutubira na urata wakabira ucecamo hagati bawa nshuti nabwo kiranga nshuti yakora arakoropa akoropa shose umunyeza munyeza amahugaro n'amaguru ikintu nabonye mu bintu bibaho nuvuga ngo uretse ko atagarukaga kugufata bagenzi be ariko baro bagafite yayikoreshaga igikorwa cyiza ifunguro ry'umukinnyi ni ukuba mu kibuga no kujya mu kibuga ugakina ubwo rero bakaza na umugani wawe n'abakinnyi bakina ariko n'abacu noneho nabo bafite umwanya nabo bakazamura nyine bazagenda bazamura urwego rwabo bagenda babona umwanya gahoro gahoro ubwo bakagenda bareba n'erema zigenda zibura kuko ziragaragara cya 2027 ndabona rwose byashoboka cyashoboka cyo bagiteguye neza bakazana merema zikomeza kugenda aba bafite umutuntu tw'uturaho turaho batemerana bakagenda nabo bajya ku ruhande ubwo ariko icya 2025
kiramutse kibonetse cyabara amahirwe ariko muteguye kizabera hano iwacu mu karere hano mu karere nibyo byaba ari nibyo byaba ari amavuta byaye amatari amatata byaye ubu rero niko byagenda neza mutangazaje reka twumve hari abantu tutumvishe abakinyi Faustinyeje yarabaganirije captain Jihadi na nshuti yewe reka tubumve nabo batubwire mwebwe mwabyakiriye mutese Nigeria yo muri kwitekerezaho iki twumve abakinyi baganire na Faustinyo mundi bwo tugaruke mu kanya gato Je te mets en aise. C'est dommage qu'on a encaissé le but en première mi-temps parce qu'on était bien dans le match et après on a bien réagi. En deuxième mi-temps on était bon, on avait une bonne équipe, on a fait des efforts et c'est bien, c'est quand même un bon résultat. Je pense qu'on est quand même la meilleure équipe donc Kigali on doit les battre parce qu'on était bien dans le match. Et après on a bien réagi, en deuxième mi-temps on était bon, on avait une bonne équipe, on a fait des efforts et c'est bien, c'est quand même un bon résultat. Je pense qu'on est quand même la meilleure équipe, donc à Kigali on doit les battre parce que quand on voit le jeu et tout, je pense qu'on est une bonne équipe et qu'on peut faire mieux. On peut faire mieux, mais c'est bien, c'est un bon résultat quand même pour commencer, donc voilà, on est quand même content. Un point en dehors, qu'est-ce que les Rwandais peuvent expecter dans le match contre le Nigeria avant les supporters, votre supporter rwandaise? Ouais, ça change tout, hein. Là c'était en déplacement, c'était pas facile, mais on a quand même fait une bonne partie. Après maintenant on rentre à la maison devant les supporters, j'espère qu'il y aura du monde au stade et on va tout donner pour faire un bon résultat encore une fois. Merci beaucoup. S'il vous plaît. Captain Jihad, vous êtes là? Hanze abari match is goal ikipe yifite abafana avuga ko cyane cyane muri mitambere n'acyo muri rusange navuga ko ari match twakuba mutsinda ariko n'icyose match zo hanze abari match is goal ikipe yifite abafana avuga ko cyane cyane muri mitambere twatangiye neza then dukora amakosa matoya itsinda igitego ariko muri deuxième mi-temps twaje turaganira tuvuga yuko uko byarinda ko tutagomba gutakaza iyi match the worst ari ukunganya so nacyoza yuko at the end of the day one point ndumva nta kibazo ntabwo navuga yuko ari intangiriro. Kapiteni, ubutumwa ku banyarwanda match ikurikira murakina mu rugo imbere y'abafana banyu muri stade Amahoro nshya mwarimu nakumbuye imbere contre equipe nka Nigeria y'abakinnyi bakomeye nicyo abanyarwanda ubabwira mu nyuma y'iminota rimwe mukuye hanze? Ntekereza yuko iyi match tuyitsindwa wenda abanyarwanda bafite icyizere kijye kuzaza ariko ntekereza ko nk'umuntu wareze match yabona uko twarwanye ariko match ije deserve ko abafana baza kuri match bakatuza kontinga nibyo ni match ikomeye ariko igihe cyose uri gukina mu rugo nta advantage gihari so icyo nasaba abanyarwanda ni ukuza kuri match bakadushyigikira natwe tuzakurushaho byose kugira ngo tubone izi nzira. Merci beaucoup. Abo rero ni abakinnyi banyuranye mwabumvise bavugaga ikinyarwanda yaba nshuti yaba Jihadi ariko hanyuzemo na Samuel Girete wavugaga igifaransa bamubaza ati se umukino wabonye ute ati byari byiza ati nubwo byatubabaje mu gice cya mbere ubwo batuhitaguraga bakadukabukira igitego batariko twagiye tugerageza kugaruka mu mukino ati ndetse mu gice cya kabiri dushyiramo akabaraga turacyishyura bati rero nubwo twashaka gatatu ariko inota rimwe nta kibazo batese Nigeria urabibona ute ati bizaba bikomeye ati cyane ko dukoze urugendo tugiye gukora urugendo rurerure ati iwacu rero imbere y'abafana bacu icyo tubasaba no kuzaza kudushyigikira ati kandi natwe tuzizera ko tuzagerageza kwitwara neza. Ubwo ni Samuel Girete wanyuzemo muri abo bandi bakinnyi b'abanyarwanda nawe akavuga. Ubwo rero nk'uko Faustinyo bitubwiye neza ubwo biteganyijwe ko bari buze kugera mu Rwanda mu rukerera baje mu byiciro bibiri abakinnyi baranyura Istanbul abandi baranyura mu Misiri
ubwo baratugeraho rero nyine mu rukerera ku munsi w'ejo ubwo tuzababwira uko batugezeho batugezeho utanga zageze sinzi niba hari ikintu uvuga ku mavubi ndumva nta kindi ubwo ni ukutegereza match izaba iri Kigali yabo na Nigeria ndumva ibyo byindi bizaramburaho kuko na Faustin Nyombe nda rugendo yari tubwiye ndumva nta bindi azongera kuko azongera kugarukanga dutegura match ya Nigeria ku wa mbere kuko urumva arahagira mu rukerera ejo zirwa yiruka yaruhutse ku gatandatu afite indi gahunda azaba ajyamo yakazi ubwo urumva rero igisigaye ni ugutegereza nyine tukazaba tuganira kuri match ya Nigeria na byinshi tuzakomeza kugenda tubiganiraho wenda guhera ejo ikipe yahageze no kuwa gatanu no ku gatandatu yewe no ku wa mbere ubwo tuzaba dufite byinshi tugenda tuyigenda tukungukaho umunsi ku munsi ariko ikigaragara cyo ni ukuza gutegura ikipe ya Nigeria. Nigeria iteganyije gukina kuri uwo gatandatu na Benin iyo match yabo yamara kuyikina igahita ifata indege igahita iza i Kigali aho igomba guhita iza gukina n'amavubi n'izabifite n'ikinaniro kinini urumva twebwe twakinye kare turahita tugera Kigali turuhuke tugera ke twaza rwose kwa gatanu ejo nimugoroba bakora imyitozo kuri Stade Amahoro da abacu bagakuramo umunaniro sibyo imyitozo mike ku gatandatu no ku cyumweru bagakora imyitozo nyine ya nyuma yo gutegura match bakazayikora ku wa mbere tayari ikipe ku kabiri gakina Nigeria turayesa ndabona ntabwo bazatangaza amatike yakirikare.